Ntabwo ukwiye guhangayikishwa n'uko umukunzi wawe atameze nk'abandi, ngo uriya arasa neza, avuga neza, afite ubwenge, azi gukora. Ugomba kumukundira uko ameze, kuko nawe aba yaraguhisemo, afite impamvu yaguhisemo. Rekeraho rero kubona abandi ngo utangire kumugereranya n'abandi, ngo wumve ko yuko we atameze nk'abandi. Aho ngaho uba uri kwiyangiriza, uba uri kwica ibitekerezo byawe. Wikwica ibitekerezo byawe umugereranya n'abandi, kuko nawe yaguhisemo nta butuzi ufite, ufite uko umeze, uko uri, arabikwemerera, aguhitamo uko uri, nta bindi bintu agendeyeho, kandi hari benshi bari bafite ibyo bakurusha. Mureke tubeho nka roho tubeho dufite roho iryoshye, tubeho tumeze neza, dufite roho imeze neza, turi abo turi bo, dufite roho imeze neza, roho nziza, roho iryoshye. Tureke kureba ibindi bishobora gutuma duteshuka umurongo, dushobora gutakaza umurongo, kugira ngo bidutandukanye n'abo turi kumwe nabo, kugira ngo bitume abandi tubabona uko batameze. Buriya umuntu aba afite uko ameze, aba afite ubwenge bwe, kandi burya ujya no kumuhitamo cyangwa se kumubona mu bandi ukamuhitamo, uba ufite icyo wagendeyeho. Ariko nyuma witangira kuvuga ngo uriya ngo ni mwiza, ngo uriya afite ubwenge, ngo uriya afite uko ameze, ateye neza, asa neza, aseka neza, afite ubutunzi, azi gukora. Oya, ibyo ngibyo ni ibintu twese dushobora kujyamo mu buryo butandukanye. Ntabwo abantu bose bashobora guhuza ikintu kimwe, ntabwo abantu bose bashobora gukora kimwe, nta nubwo dushobora gutera kimwe. Buri muntu aba afite impano ye yihariye, impano ye karemano Imana iba yaramuhaye. Ntabwo rero ushaka kwisanisha n'undi ngo byemere. Niho hahandi usanga umuntu avuga ati: "Wajya umera nka kanaka, ubwo utamera nka kanaka, mwagiye mumera." Ibyo ngibyo ugasanga umuntu arimo arata umurongo, akiyumva yuko we ntacyo ari cyo kuko atameze nka kanaka, kuko atagenda nka kanaka, adasa nka kanaka, atambara nka kanaka. Kandi burya umuntu aba afite impano ye. Uko nguko umubona nibyo bye, uko nguko umubona niko ari, nta kundi. Wishaka kumuhindura rero uko utari. Burya nta muntu uhindura undi uko atari ngo byemere. Ujya kumuhitamo mu bandi ni uko wari waramubonye yuko aruta abandi. Hari ukuntu umuntu akunda undi, bagakundana, bakageza aho bajya kubana, bamara kubana mu buzima bwabo aho baba babugejeje, ugasanga atangiye kumubonaho inenge, akamubonaho ko adashoboye, akamubonaho ko, agatangira kumugereranya n'abandi, akamubonaho we ko adashoboye. Kandi nyamara ajya kumuhitamo yabonaga aruta abandi bose. Ukibaza kubera iki bya bindi uba warabonye arusha abandi bihita bijya hehe, ku buryo uhita ubona yuko birangiye, ibyo yabonaga, ibyo wabonaga byose bihise bigenda bijya he? Bagenzi banjye, mureke mbasabe iki kintu: umuntu ufiteho inyunganizi yanyu ndayishaka. Umuntu ufiteho icyo yadusubizaho rwose natwandikira tubwire bigenda bite ko umuntu mubona, mwamara kubana ugatangira kubona bitagenda neza, ugatangira kubona ububi bwe, bwa bwiza bwe buba bugiye hehe? Mu by'ukuri ndashaka kugira ngo iki kintu tucyumvikaneho neza. Uwaba afite uko yabidusobanurira adusobanurire, twe guhera mu rujijo wenda, kugira ngo buri muntu aba afite uko abyumva n'uko abibona. Mudufashe mutubwire, mwebwe murabibona mute? Mu by'ukuri murabibona mute? Abenshi tujya, hari ukuntu umuntu aba adasobanukiwe, ugasanga ikintu aragifata uko abyumva, n'undi aba afite uko abyumva. Ariko ndashaka kugira ngo twese tugendere hamwe, duhane ibitekerezo, twumve iki kintu kiba kimeze gute, kubera icyo abantu babona ikintu mu buryo bumwe butandukanye. Ndabizi neza ko harimo abashaka kuduha igitekerezo, bakatubwira uko bimeze. Nyamuneka nimudufashe, mutwandikire muri comment, twese twumve iki kintu biterwa n'iki. Hari igihe buri muntu ashaka kumva ko uko atekereza, akumva ko ari byo bya nyabyo, ariko hariho abantu basobanukiwe, b'inararibonye, bazi babifitemo neza, babifite, ashaka kuduha igitekerezo kandi twese tukakibona. Twandikire muri comment, utubwize ukuri, utubwire impamvu umuntu ashakana n'undi, bamara kubana ugasanga atangiye kuvuga ati: "Kanaka ntabwo ameze nka kanaka, ntabwo yambara nka kanaka, ntabwo." Kandi ajya kumuhitamo, icyo kintu mucyumve neza, ajya kumuhitamo aba yaramuhisemo mu bandi baba bari bahari, aba yaramukunze afite icyo ashingiyeho. Hanyuma bihita bijya hehe se? Bihita bijya hehe? Ugasanga akenshi nibyo tubona, usanga ingo abantu bacana inyuma cyangwa se bashyamirana mu rugo, nta kwihanganirana kubamo. Ugasanga undi afite ibyo yitwaza ku wundi, undi afite ibyo yitwaza ku wundi. Mu by'ukuri ibi bintu biterwa n'iki? Mureke tujye dushyira hamwe, duhane ibitekerezo, turebe uburyo twakubaka umuryango mugari. Akenshi mba nshingiye ku muryango, kuko mba ngira ngo tubungabunge aba bana bacu, twubake umuryango uzira umunabi. Nyamuneka mureke tujye tuganira nk'abantu bakuru, duhane ibitekerezo. Aba bana barimo bashinga ingo, baba bari mu rugendo rwo kubaka, natwe tuba twaragezeyo, tujye duhereza ishusho nziza abari inyuma barimo kujya kurushinga, bajye batureberaho, tubabere icyitegererezo, bajye bumva yuko umuntu agiye kubaka urugo ruryoshye, urugo rwiza, urugo rushimishije, atari ukujya guhangayika nk'uko abandi babivuga. Ajye yumva yuko nyamuneka agiye mu munyenga w'ubuzima bundi, ahinduye status y'ubuzima, agiye avuye hamwe agiye ahandi, aho kugira ngo ajye yumva cyangwa se arebe ati: "Kwa kanaka bimeze nabi," atangiye kwicuza ati: "Natashye ubukwe bw'ahantu, none dore mu gihe runaka biranze," ati atangire usanga abantu rwose baragenda batishimye, akagenda aseta akarenge, yumva yuko bitazagenda neza. Mureke duharanire, tugire ishyaka ryo kubaka ingo zitajegajega, ingo zikomeye, ingo buri muntu ajye yumva yuko agomba kubera abandi urugero, urugo rwe rugomba kuba icyitegererezo, akabera abandi urugero. Ni ukuri ikintu mbasaba, cyane cyane abubatse, munyandikire muri comment, mumbwire ahantu mubona bipfira, nanjye nzabasubiza kandi mbaha igitekerezo cyiza. Nzi yuko nzabamara impungenge, nkababwira uko mbibona, ariko namwe mumaze kugira igitekerezo mumpereza. Urubyiruko, mwebwe murimo gutera intambwe mujya kubaka, mwebwe mushaka kugera ikirenge mu cy'abababanjirije, namwe mufite uko mubibona, mufite uko mubyumva, mufite ibyo murebesha amaso n'ibyo mwumva. Nimunyandikire hariya muri comment, mumbwire uko mubyumva, hanyuma nanjye mbagire inama y'ukuntu muzajya mubyitwaramo igihe mwateye intambwe mugiye mu ngo zanyu.